Subiramo sye, mfitemo amasasu, ntabwo nazanye magazine yuzuye. Kagabo kari hano, uretse umva ijosi. Ese nari hano kirina mukirina? Yewe we, amurushisha AK A47. Uretse ye. He. Kaka kabona akicanyi keza. Haguruka wata, dore imigeri. Gabona akicanyi. Morisi arakizera bakatubwiyeho. Kumbi dore eca imbere ye. Ewe nawe bakwije mu ikipe. Looks like Sullivan's getting desperate. Reka none nkwereke iby'ikipe wajemo we, dore nibi. He! Yewe data we, cara kugabura inkukura. Ndapfuye we, ndapfuye. Nkubiswe iki? Nkuba nkubiswe inyundo rumena mawe runubi, cyangwa nkubiswe supana? Kubera ko nyuma ye cyuma mu bwonko muhanga kugaruka rimwe, ndetse wata gasweho, uretse igeri. He! Uretse we, utuntu turi hano ibyuma ariko. He! Fighting iyi ndajya nceceka, namwe muryoherwe n'ibyuma, urusaku rw'ibyuma. Bagabo ngizi ninyi bakoresha utwuma duto, ubangutse gukinga akakuma, gukata mugenzi wawe mbere, ubangutse tera agakwepa. Yewe we, yebana te, yewe data we, uretse. He! Ye yewe, gutanze abagutanze hano. Yewe ye, uretse we, fata mu cyuma umva akata ingoto, umva izo faje urya inyonga. Yewe we, bicanye inzira ngo durateye he mu jisho, shomoramo utu twuma turatobora tamiki rundi ukubitwa. Hey Ethan, uretse Ethan ni indwanyi nziza kaboka ye. Yewe yewe, kure iramana irakura mereza hano, subira hasi wibyuka ta. He! Uretse zana icyo cyuma. Yewe yewe, dore anakubise. Yewe Ethan ari hano mfite umujinya chere, baramwishe n'abicanyi. Uretse muri esanseri urabona kagaswa karinda Morisi yizera niko konyine kamuhangara kamukubita konyine kuri inshuro. Ethan yakamenyeka turore nako aragaha n'indwanyi nako kazi kung fu mu mutwe kwata. Yewe yewe, konyine niko kamuha ko kamuhangara. Yewe kiraho, baramurasa mu mbavu, sinzi baramurashe. Sasa arakura arabumva bayo kandi yarashwe ye, kagabo karamuzengereza. Yewe aragahana ko yarangije, ndetse karagaruka karaga nako karamuha. Yewe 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 yewe, batatu kandi yanarashwe, harimo n'indwanyi nkawe kakaraga wabapfa Jerry nawe icyo cyuma. Yewe we, uretse ndwanyi, dore indwanyi ngizi kagaba aragahana uko kugira gutya disara n'ababara kimuti kamutera icyuma mu itako comoramo kabo karavuna ta kago kabo. Ewe tato ntibizora karica caho. Yari ari imbere ye kandi agakurikiye. Hey! Uretse hura n'undi yaratewe icyuma, yarashwe. Etheni, yewe yewe, Etheni, surprise iraha. Rebe filime iraha. Dore akagabo Jido n'ukwivi. Yewe Etheni, Etheni araha, mazina aragwira kwaka. Dore Kanyesuku nawe, uretse mwereke isuku kikora cyagabo ni Kanyesuku. Hey! Bandi bavayo. Etheni, yewe, kwata Etheni kobwa we nawe uyu ndebere Etheni, urebe ibyo akora. Dore Etheni kubita Kanyesuku hariya. Reba umukobwa ibintu amwica. Dore ibyo amukorera, tega icyuma. Hey! Kwata mereza hano iyo rumena amabuye, imereze, mereza rumena amabuye. Yewe data we, arayimumenesha, aramumena rumena amabuye, iramena. Yatewe icyuma mu itako, yarashwe mu mbavu. Katurore cyari indwanyi ziracyari kiraho. Kakagabo karagaruka kandi akagabo karamuzonga, kubita hasi, kwata jido kiraho. Fasha, mfasha muvandi, tumuhe giti nyuma tindo nawe agahamo sinzi reka. Yewe! Hey! Yarashwe, yatewe icyuma ahantu habi. Yewe data we, babiri bishe umwe ni umugani w'Ikinyarwanda. Rimwe aka nako karamuha. Yewe yewe, dore ibyuma. Yewe, gereza hano kabo karakavuna. Ye pfa jinya kibuka ufite umujinya. Ndebere kanze akagaba amaso. Ndebera nawe, ibi ntabwo bibaho. Ndebere kanda amaso arayaturitsa, ibikumwe biri mu maso. Ndebere nyamijinya iragwira gabo. Dore ibyo yamukoreye ngo ni abicanyi mosheri. Sasa we rero uretse kagabo aragafata. Barakaratarazi ngo ni akabodyguard keza k'indwanyi gahwereza. Hey! Bavuga songo barica. Ndebera hano uretse cyara kandi n'akandi bubiri bwica. Uretse fata yewe ye, dore hano kuri iki cyuma. Mana yanjye we, Esani ni umwana mubi. Ndebera anatera icyuma, icyo cyuma. Yewe data we, hagati mu maguru wa nyanajombye. Hey! Reba wowe, kwata nawe zana no uretse gato. Where is he? Ari hehe? Aravuga nde hagati ya HR na Morris? Aravuga nde? Where is he? Ba rakadoni shaka Morris. Arwaye. Morris amwigereraho, barahangana iki? What are you thinking? Wabitekerezaga? Going against Constantine's orders. Rimwe na rimwe hari igihe utungurwa n'ibintu utakenyera ko byaba. Rimwe na rimwe ibintu biraba abagabo bikabarenga. Gonna kill my son. Ushaka kwica umwana wanjye? Yes. Se uramufite? Nabo ndabishaka, karabaye nta n'ubu yari abizi. You Wowe you'll have to go too. You. Nyuma yo kumara gupfa nawe simureka kigoryi gusa. If I die, Constantine will wipe. Nindamuka mpfuye hari Constantine aragumana imitungo yanjye yose, ibintu byose arabigumana. Niyo mpamvu yakubwiye ngo mubikore. Constantine ntabyo ahuriye nabyo, turabizi gahunda yawe. I wanted to move up to presidency. Ubwo twazaga gukinya amasezerano yo kumvikana uko yigaragaje twarabibonye. Your plan A. Gahunda zawe zirazwi. Plan A's dead. Amubwira nanuza wapfuye. In a bright new direction. Koko ni ukuri, byose niwo biri inyuma. Tired for all this. Wumva ibyo byose wumvaga bizarangira gute? Ntabwo urambiwe ibi bintu koko byo guhora bikinye twicana? To take Cloak to a bright new age. Imyaka yawe ufite, nta nubwo kuko utekereza uvuga ati kuko iki ntakumvikana. Thing going according to plan. Ndakeka rero gahunda zawe zose zirarangirira. Shit. Mwanda. You're gonna end up just like Fields. Hey, ibyo nibyo wiyumvamo gusa, hey. Yes. Ari njye nawe none sawa, ninde ufite unzi n'imbunda? What you don't realize, Senator, is that it was all part of the plan. Ntabwo wigeze umenya ko gahunda ya hejuru ya gahunda haba indi gahunda, hejuru ya plan haba indi plan. Kigoryi aramutuka, undi aramumena, tuka undi amumena. Doni nta mikino. Hey! Tugaruka aha ngaha kuri Ethan. Ethan asohoka agenda, mugenzi we yaramubonye agenda. Dore filime yatangiriye kuri kano kazuba zuba kameze gutya gapfunyururukaho katurore. Hey! Twatangiye dutya ariko turore kari kano kazuba barakwereka Ethan ubwo twatangiye aryamye hasi, ntabwo tuzi byagenze biti, gusa yari yarashwe mu mbavu, yanatewe n'icyuma, ndetse n'imyenda yamucikiye. Byagenze bitanu arahagaze katurore. Turi hafi kugera aho filime yatangiriye, katurore kugera hano inyuma ye mugenzi we yari yaje, bagiye gusaba aka gasore ubufasha. I'm going alone. Ndagenda njyenyine. Sure you are. Yego, kuko ubishaka wabikora. If you come with me, you'll die. Nujyana nanjye urapfa. If I don't go with you, Niyo najyana nawe, you'll die. ahubwo wowe urapfa. Look, Umva, reba. I'm not doing this for Solomon. Ibyo twakoze twabikoreye hamwe gusa, byarangiye. Whole family. Reka tubikore nk'umuryango wose dukunda. I never found the men responsible. Sore muto, ntabwo nanjye nigeze mbona umuryango wanjye gutyo ngo bicobokere gutyo, ariko noneho bigeze Till then, twabitangiranye, reka tubirangizanye. one is responsible. Ni inshingano zawe koko kumubona yaragwemukiye. One. Ariko nanjye nagufasha nyagupfa tukamubona, tukatubona nawe. Okay, sawa. Hey! Yeah, dore kumbi heca dore ngo arabategeje muraje. Baje kumureba uyu mugabo nyamukarage n'indwanyi ngo ni heca, ararwana mosheri. Yabwiye Don ati nyuma y'iye byose ndashaka kubonana na HR. Muraje. People Mw'abantu mwe, believe what you're doing is good. reka nizere ko ibyo muri gukora ari byiza. Severely wrong. Cyangwa se mutibeshye mwebwe. You're puppets. Mwabubwamwe, mwabutimbwe mwe, yo puppet. But Ariko you will try to justify yourself. Ubwanyu mwakabaye mwitekerezaho mbere yo kunyoberaho. Ngabavayo yababwiye. You kill to satisfy your bloodlust. Mwishe abunganizi banjye. Kill Hey! because you love to. Kubera ko namwe aribyo mukunda, nanjye rero nkunda ibyo nkunda. I'm unarmed. Njye ndi empty, nta kintu mfite. Kill me Ngaho nimunyice if you can. niba mubishoboye. Kill me if you can. Bagabo bazivayo kwatona umwe. Uretse kwata, dore ipfunsi ariko kado nta rutugu, nta mbwa. Hey! Nta rutugu rutsumba izosi, nta n'imbwa irya sima. Uretse ni babiri, ni abicanyi. Ye kwata kwata.